Ibihe byiza kuri mwebwe mwese mudukurikira umunsi ku munsi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye. Ngiye nk'uko mubizi ni Temple Church of the Ladies Asher Bashir. Ya hari ikiganiro maze kureba ndangije gituma nibaza ibintu byinshi cyane. Gituma hari ubumenyi nunguka nange numva nasangiza abanyarwanda muri rusange. Mwese muzi umunyezamu w'ikipe y'igihugu wahamagawe inshuro nyinshi cyane, wakiniye ikipe ya APR, akinira ikipe ya Resport, akinira n'ikipe ya Kiyovu, uwo nta wundi ni Kimenyi Yves. Abanyarwanda bose bitewe n'ukuntu bamukunze, ukuntu bakunze uburyo entertaining mu kibuga, uburyo afata neza, bakakunda ukuntu arindira izamu ry'igihugu cyabo, bishimiye noneho kumubona ari mu rukundo kumwe na Claudine benshi bakunda kwita Muyango ya abanyarwanda bishimiye iyo partnership yabo, ukuntu bari babanye, ukuntu bahuye mu rukundo ndetse bagahura bose ari abastari. Muri bo buri wese afite ibyo akora, undi akagira ibyo akora, ariko bahuriza hamwe. Abantu benshi rero bakomeje kwibaza iby'uru rukundo, ndetse rukaba ari n'urukundo rwasaga naho rumaze gushinga imizi ruhamye mu nkundo z'abastari muri kino gihugu cy'u Rwanda. Rero abantu niringiye ko bagiye kuntega amatsiko kuri ubu busesenguzi nakoze bukeya, ariko bufite ibintu byinshi cyane bubitsemo. Ati rero byagenze gute? Abantu bari bukurikirane ibiganiro mu Irene agirana n'abahanzi, murasangamo ikiganiro agiranye ntagara abahanzi gusa gikorana nabo, akorana n'abastari bagiye batandukanye. Ya murasangamo ikiganiro yakoranye na Muyango Claudine. Nge rero byantunguye cyane nubwo nagitegaga amatwi, numvishije Irene yibariza Muyango ati se wowe unyuze hano ukajya guhostinga umugabo wabyakira ate? Ubundi abantu bazi ibintu bya psychology cyangwa psychology bijyanye no nibibazo cyangwa uburwayi cyangwa kuri gusuzuma ubumenyi umuntu afite mu bijyanye, mbese bijyanye n'imitekerereze yo mu mutwe, nibyo psychology ikora cyangwa psychology. Abacyo psychologist nibyo ngibyo bashinzwe, bashinzwe imitekerereze yo mu mutwe. Abo bantu bazi neza ko iyo uganirije umuntu cyangwa mu kuvugana nawe gusa uhita umenya ibyo atekereza, ukamenya uko abayeho, gusa gutega umuntu amatwi gusa uhita umenya ibintu byinshi ku bijyanye n'ubuzima bwe, niyo yaba avuze ijambo rimwe. Nanone Imana ubu iturema, uretse n'ibyo by'aba psychologist baba bakora, natwe mu buzima busanzwe twabyikorera. Imana iturema ntabwo yaduhaye amaso cyangwa jumeri, ikintu gishobora gufungura mu bwonko bw'umuntu tukarebamo cyangwa tukareba ibiri mu mutima we cyangwa ibyo atekereza. Ariko hari ubundi buryo buhari bushobora gutuma tumenya ibiri mu mitima y'abantu. Na Yesu cyangwa abenshi bakunda abisilamu bakunda kwita Isa yarabivuze ngo ubundi ikiri mu mutima ni cy'umuntu uvuga. N'abanyarwanda benshi baravuga ngo agasesekaye ku munwa niko nyine icyo umuntu ari gutekereza nicyo kiba gisohoka ku munwa umuntu akakivuga, akari ku mutima agasesekara ku munwa. Ya ni ibyo ngibyo. Impamvu mvuze ibyo bintu byose aba psikologe nkazanamo ibijyanye n'imigani ya Kinyarwanda nayo, kuko n'abanyarwanda muri kamere yabo bari abapsychologist bari debaga ibintu hakiri kare bakamenya niyo migani y'imijyanirano ikivuga, ku buryo bashira ibintu ku murongo. Nanone nkazanamo ibyo bindi by'imitekerereze kwari ukugira ngo nsasire aya magambo kugira ngo noneho tujyanirane duhuje, bataza kuvuga ngo ariko ngo uyu muntu ngo atekereza ibintu, ni ukugwereza fakte kugira ngo byibura nawe nuza kwisesengurira usange byibura hari ukuri runaka ufite. Uyu mugore M Irene
arangije kumubaza ate se iyo unyuza ukajya guhostinga umugabo wawe abibona ate umugore nawe yemye cyane mu mafieri menshi yahise asubiza ati umugabo ngo nawe iyo ngo nge ngo ntago yakwirirwa ntekereza ibintu byinshi iyo ngiye guhostinga ngo kuko nange ntamukurikirana iyo aba yagiye ari muri lokali ibyo bintu birikumvikana neza mu kuvuga ngo uwo bita Muyango umugabo we Kimenyi Yves nta burenganzira afite bwo gukurikirana ibibera aho ngaho ba hosting kuko nawe abatitaye kubyarimo iyo ngiyo muri lokali ibintu muri kubyumva neza ako kantu kakimara nyimara kukumva nahise nibaza kwanza kuri uyu munyamakuru wabibajije oya bibajije kuyihe mpamvu yarashaka kugera kuki icya mbere nahise mbona asanze ko burya nta nduri vugira ubusi musozi ntayo buriya hari ukuntu umuntu afata ibuye akariterera mu gisambu ngo arebe ikiri buvemo ariko mu byukuri wakekaga ko hari ikintu cyaba kirimo nibyo uwo muntu yirene yakoze uwo munyamakuru nabonye ko hari amakuru yaba yarafite yuko urugo rwa Kimenyi Yves na Claudine Muyango rwaba rudahagaze neza haba harimo ibintu by'umwiryane arangije yibaraguzwa gutyo kugira ngo yumve ukuntu umugore atekereza rero ntago byaba bitunguranye umubano wa Kimenyi Yves ndetse na Muyango Claudine waba utameze neza kuko uko umugore yabisubije bisa nkaho nta numwe uri closed kuwundi muri bo bafitanye ibibazo nubwo bitarajya ku karubanda nibyo rero umugore we yivugiye avuga ati no buri muntu afite ukuntu yibereyeho ngiye umugabo anyuze hano nanjye ninyurira ibyo ngibyo bikunda kubaho ku bantu bikungo zitameranye neza aho wenda umugabo aba akunda gusambana cyane noneho umugore bikagera igihe bikamurambira nawe akavuga ati noneho ntago nge nzajya kugira ngo nkuburanye cyangwa dusakuze tugira ibiki wowe nuzajya ukatira aha nanjye nzajya ncaha nge kwishakira ukwanjye tutiriwe tubitonganiramo ni mu buryo bwo koroherezanya aho kugira ngo umwe agire ishyari agire irundi ishyari uzajya unyura aha nanjye nyura aha ngaha ni muri osanse ngira ngo byumvikanemo sinzi nimba biri kumvikana neza Muyango Claudine mu magambo ye yitangarije ko we anyura hano n'umugabo nawe akanyura hano nta mpamvu zo gucungana hagati yabo bombi icyo ngicyo rero ni ikintu kigaragaza ko abo bantu batameranye neza gusa byaba bibabaje bitewe n'ukuntu twabakunze n'ukuntu twifuzaga ko umubano wabo wakomeza byaba bibabaje aba bantu mu minsi mike yamwumvishije ko urugo rwatsemo umuriro noneho bikajya ku karubanda kuko ibintu bitangira gutya gake gake bitutumba noneho ubwo byatangiye kugera mu mutangazamakuru ko umuntu umwe atagomba kumenya ubuzima bw'undi kiriya ni igisubizo abantu badasa nkaho baha agaciro ariko ni igisubizo kirimo indiscipline nyinshi cyane urumva urugo rumeranye neza hari n'ubundi buryo ari gusubizamo ngo nongo ngiye umugabo wanjye ndanamwizera nta kibazo cyangwa we hari ukuntu afata ariko yahisa kubita to the point ni ukuvuga ngo umugore nawe ni nka kiriya bamushimye ahamuryaga yari yarabuze nk'umuntu wamubaza kiriya kibazo ngo ahite nta nubwo ubundi nta nubwo bikunze kubaho ko iyo umuntu akubajije utiteguye akenshi igisubizo utanze kiba gihuye n'ukuri kw'ibintu ubajije niyo mpamvu nta mwanya yamuhaye wo gutekereza ku gisubizo ari butange ntabwo yigeze amutegura igisubizo ikibazo yamuhaye cyari kimutunguye cyane ku buryo
atari kufata umwanya munini wo kugitekerezaho akurikije nibyo umutima we waruri gutekereza nibyo narindi kubabwira ngo ntago twebwe dufite amaso areba mu bitekerezo by'abantu ariko hari uburyo karemano bwashyizweho ushobora gutuma umenya iby'umuntu ari gutekereza ari nabwo wenda mu busesenguzi bwanjye nakoresheje ngira ngo mbereke icyihishe muri rurarugo nico ngico rero Muyango yivugiye ko urumva mu magambo ye bwite ko we n'umugabo we ibintu bitameze neza ko we anyuraha n'umugabo w'agacaha ntawe n'umwe ugomba kumenya ibiri mu buzima bw'undi ari byo byabindi Yesu yavuze ngo ibiri mu mutima nibyo umuntu muvuga n'ukuvuga ngo ntaho yaduhishe ibiri mu bitekerezo bye nibyo atubwiye uko wabona urugo rwe kumwe anyura hangaha undagacaha nta ugomba kubangamira undi umwe agomba kwigira muri diruze n'undagakorize nibiriya nibyo biri hariya nta muntu umwe ushyize hamwe n'uwundi kuko ngo ntagakurikira umugawe ngo ajye gukurikirana ibibera muri lokali n'umugawe nawe ntagomba gukurikirana ubuzima bw'umugore iyo yaba yagiye guhosting ibyo bintu murabyumva neza so dutegereze turebe gusa nzi neza ko ibyo muzumva nyuma yahanga bitazaba bibusanyije nibyo mbabwiye amakuru yanjye arayo ngayo nizere ko nabandi basesenguzi bari buze baraza n'ubundi bunganira ibi byanjye ciao